Imani kumbe ilijihami. Imani kumbe ilijihami. Imani kumbe ilijihamia. Ilijihamia kihagezi. Umuhamia buracheche. Lakini wangu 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 ya nideza ima. Iyumiti ilijihamia. Uzikuwane imana. Ahalulebola pastelia imuri. Uzikuwane imana. Ahalulepresantele gari ya imuri. Aliwa ukaihaba na uki nilwefamu. Baravuga ati mucheceke nta gaciro mufite nibeshe abahungu baravuga ati oke reka tubeke umwakura yikimanya agiha pete undakura yikimanya agiha Yohana Petero rebe ikimanya Yohana rebe ikimanya aravuga ati mva mabwire nta wundi umanya urabuke ijwi ry'umukanguzi. Amazina yanjye nitwa Niyonsenga Irene, nsengera mu itorero rya Karuvungu paruwasi ya Remera. Imana ishimwe ko impaye kubana namwe. Nyemerere tuganire ijambo ry'Imana usanga mu gitabo cy'ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Luka. Turasoma igice cya 24 umurongo wa 33. Ubutumwa bwiza ko bwanditswe na Luka igice cya 24 umurongo wa 33 aravuze ngo uwo mwanya barahaguruka basubira i Yerusalemu basanga abo 11 bateranye hamwe n'abandi bumva bavuga bati ni ukuri umwami Yesu yazutse ndetse yabonekeye Simoni. Nuko babandi babiri nabo babatekerereza ibyabereye mu nzira n'uburyo bamumenyeshejwe no kumanyagura umutsima bakire neza ijambo ry'Imana. Reka dusubiremo ijambo ntacyo bitwaye. Aravuze ngo uwo mwanya barahaguruka basubira i Yerusalemu basanga abo 11 bateranye hamwe n'abandi bumva bavuga bati ni ukuri umwami Yesu yazutse ndetse yabonekeye Simoni. Nuko babandi babiri nabo batekereza ibyabereye mu nzira n'uburyo bamumenyeshejwe nuko amanyaguye ubuzima akire neza ijambo ry'Imana. Yesu ashimwe. Ashaka kutuganira ijambo ry'Imana rifite insanganyamatsiko ivuga ngo Imana iguha ubuhamya ufite ibihamya. Imana iguhe ubuhamya ufite ibihamya. Umusi Dawidi yishe Goliyati mu ntambara barwanye bayirwaniye ku rugerero. Ku rugerero na harimo ahabera urugamba. Hanyuma Dawidi arwana na Goliyati. Abaturage b'Abisiraheli ntabwo bari bahari kuko batari bagiye ku rugamba ngo barebe uko urugamba rumeze. Hanyuma Bibiliya itubwira ko Dawidi yohereje ibuye, iri buye rikica Goliyati. Kuko mu mvugo ya Dawidi yabwiye Goliyati ngo sinjye uguteye ngo ahubwo nguteye mu izina ry'Uwiteka. Bivuga ngo si Dawidi wateye Goliyati ahubwo ni Uwiteka wateye Goliyati. Kabiri intwaro yajyanye ku rugamba
zerekanaga ko Dawidi atari uri mu ntambara. Kuko ikintu cya mbere yitwaje, yabanje kwitwaza inkoni. Inkoni yasobanuraga ubutware. Cya kabiri, inkoni igasobanura uburinzi bw'ijambo ry'Imana. Kuko umuntu Imana yavuzeho, ijambo Imana imuvuzeho, irindisha inkoni. Yagendanye n'inkoni nk'umurinzi urinze Dawidi, kuko Imana yavuze ko azaba umwami. Ntabwo Dawidi yapfa kandi hari inkoni imurinze ngo isezerano rye risohore. Icya kabiri yitwaje, yari yitwaje umugozi ari we muhumetso. Hanyuma uyu mugozi ni ukuri. Yesu ashimwe cyane. Uyu mugozi usobanura ukuri kandi ukuri ni we Kristo. Icya gatatu yari yitwaje ibuye. Mugaragu w'Imana Petero yavuze ngo niba mwarasobongeye mukamenya ko uwo mwami wacu agira neza, nimumwegere, ni we buye rizima ryanzwe n'abantu, ariko ku Mana ryaratoranijwe rirangije ririho ikintu cyinshi. Rero ikintu cyishe Goliyati ntabwo ari Dawidi, ahubwo ni ibuye, kandi ibuye ni Kristo. Imana nishimwe. Biravuga ngo ibuye ryakubise mu gahanga ka Goliyati ngo rirangije rigitamo. Ndafashijwe. Rigira gute rata? Ubundi Yesu niwe ufite imbaraga zo kurigita mu kibazo cyawe, abantu bishaye, hanyuma Yesu akakirangiza. Ijambo rya gatatu rikomeye ngo Goliyati yikubise hasi yubamye. Ibuye ryakubise mu gahanga, Goliyati yakaba yaravuye agaramye. Ariko ibuye ryaramukaraze, biravuga ngo igihe warebaye umwana wanjye kirahagije, ntabwo uzongera kumureba, riramukaraga, rimutura hasi. Bivuga ngo ibyo ari bimukaburiye amaso, Imana igiye kubikaraga, ntabwo uzongera guhuza amaso atoragura inkota ya Goliyati amuca igihanga. Ako kantu niko nashakaga. Dawidi aca igihanga cya Goliyati. Goliyati yari yapfuye, hanyuma kuki yaciye igihanga? Undi mpamvu yaciye igihanga, Dawidi yishe Goliyati afite imyaka 16, mu gihe abajenerali bari baratinye kurwana na Goliyati. Nta muntu wari kubwira Abisiraheli ko Goliyati yishwe n'umwana w'imyaka 16. Abajenerali barananiwe. Ikintu kigomba kubemeza ko Goliyati yapfuye ni uko uwo mwana azafashe igihango. Haleluya! Kuba ari igihanga cya Goliyati si ngombwa ngo babaze ngo nibyo bamwishe. Ashaka uwo mwana cyangwa batari we, icy'ingenzi ni guhanga abantu be. Haleluya! Abantu bafite ubuhamya yuko bize ariko bajya kwiga ntabwo twajyanye. Bona diporome ntabwo ugenda uyambaye ngo tuyibone. Muraho. Imana ikumbere igihamya. Imana ikumbere igihamya. Imana ikumbere igihamya. Igihamya kihageze, ubuhamya buraceceka. Ntabwo ari ngombwa guhura ngo nahuye n'ineza y'Imana. Iyo ufite ibihamya, ineza y'Imana bayibona utavutswe. Yesu ashimwe. Yesu ukurikije ijambo rivuga yapfuye ku munsi mubi. Nimvuga ko yapfuye ku munsi mubi, abantu b'abadivantiste barabyumva.
yapfuye ari kuwa gatanu saa cyenda haburaga amasaha atatu ngo isabato itangire kandi isabato imara amasaha 24 ni kuvuga ngo umunsi Yesu yapfiriye iyo atagira umugisha ngo agire Yosefu wagiye kumusaba ngo ashingure umurambo Yesu yagombaga kumara kumusaraba amasaha 27 atatu yo gutegereza isabato ikuzura na 24 yo gutegereza isabato ikarangira ariko uyu Yosefu aragenda ashingura Yesu amushingura mu mva ye ngo yacukuwe mu rutare barangije bakingisha urutare hanyuma abafarisayo bajya kureba Pilato baramubwira ngo twibutse ko wa mugome atarapfa yasize avuze ko nyuma y'iminsi itatu azazuka none amakuru dufite abigishwa be bashobora kujya kwiba umurambo we barangiza bakabesha ko yazutse none turamusabye duhe abasirikare bajye kurinda imva ye hatagira abamwiba Pilato akora ikosa atanga abasirikare hari igihe umuntu akurwanya akibagirwa ko ariko kwinjiza mu mugambi w'Imana ngira ijambo ningaryo ndaryubahije amakijana ni isakuzo Samusoni yasakuje abafilisiti yababwiye ngo mu murugi havamo ibyo kurya ngo mu buyembara havamo uburyohe hari igihe imana ifata ikibazo kikwasamije yarangiza ikacyasamura ikagukuriramo ibyo urya kandi ari wowe utari cyasamije hari igihe umuntu akujugunya akakujugunya hanyuma imana yari imutegerereje ugikoza Pilato akosa afashe abasirikare abarindisha imva ya Yesu ibi bivuze iki Yesu kuzuka hari Petero akazuka hari Yohana akazuka hari Yakobo nta gaciro bifite ikintu gifite agaciro mu kuzuka kwa Yesu ni ukuzuka hari abasirikare ba Pilato Hallelujah! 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 Nibari ikintu kigira agaciro ni ugukomerera mu maso y'abavuze ko utazakomera ukugirira ijambo mu maso y'abavuze ko ntabwo uzagira ugukomerera ahantu batagushaka Yesu azukira hagati y'abanzi mu masaha Yesu yazukiyeho yari amasaha meza mu bungabungo butaraca kuko Yesu yazutse isaha abantu bagize umugisha wo kurara amajoro hari ijoro rituma umurinzi wese aba ari maso hari umuyaga bita inyababa ni umuyaga wo mu masaha 10 saa cyenda uriya muyaga aba ari umuyaga pye umuntu waraye ijoro rero niyo baba bamusimbuye bingana iki uriya muyaga utuma arara rero bivuga ngo Yesu yazutse abarinzi bose barimo bareba barangije bajya kubwira Pilato n'abafarisayo barababwira ati wa mugabo mwaturindishije uriya mugabo ntabwo arindwa azutse atwari azutse kureba barababwira ati mwese mwamubonye bati twese twamubonye
baravuga ati noneho rero mwebwe mukeceke hatagira umuntu n'umwe umenya ko yazutse ahubwo mugende muvuga ko bamwibye abagabo barababwira bati tubabwize ukuri ikinyoma kingana gicyo ntitwagishobora umuntu yazutse tureba tujye kuvuga ko bamwibye nitumara kubihamya mutwike barababwira ati ntabwo uri bubice ikigeretse kuri ibyo turabaha ifaranga hanyuma mwebwe mubike ifaranga mujye muvuga ko bamwibye ifaranga rizarikora abahungu bari kubita ku mufuka ubundi Yesu ndamukunda kuzuka kwe gutuma umuntu ahembwa igihe kitaragera hanyuma buriya leta mvugira ijambo ningira umugisha muraryumva umugabo yahisha amafaranga ntubimenye ariko nta mugore ufite imbaraga zo guhisha amafaranga kubera iki kubera ko abagore bose aho bava bakagera barwaye indwara yitwa guhaha ikintu umugore atahasha gikunze ni uko aba adafite amafaranga iyo ayafite aragihaha induru zikavuga ariko yagihashe umusirikare bamuhaye amafaranga atahembwe kandi umugore barabizi ko igihe cyo guhembwa arakizi ajye kubona abantu umugabo atakira amafaranga umugore ati wayakuye he umugabo ati Yesu yazutse baduha amafaranga ariko kandi uramenye ntugire uwinjira ko Yesu yazutse abashakashatsi bize kumenya iby'umuntu basanze kugira ngo umugore aryame agubwe neza agomba kuba amaze kuvuga amagambo 50,000 none barababwiye ngo ntimubivuge sasa umugore akajya guhaha agahaha ibyo ahaha agahaha ibyo ahaha bati niko madada ko duheruka guhaha ku itariki iyi n'iyi noneho amafaranga wayakuye he Yesu yazutse ubundi nubona waba uzi icyo uvuga kuri Yesu ukabona ntabwo uzi gusoma bibiliya ngo uyisobanukirwe uzajya ugenda uvuga ngo Yesu yarazutse ubwo butumwa burahagije inshinzi y'abana b'imana abana b'imana nta handi handi ihishe yari ihishe mu bukwe bwa yesu no kuzuka kwa yesu icyo kirango cy'abana b'imana nubwo yesu yapfuye akazuka abana be bafite ubugingo badahabwa ubugingo abari hanze bakigizwa mu rugo kudahinga ubwo bari n'abatambyi bo mu bwami bwa yesu ivuga umugore witwa Maria Magdalena hanyuma uyu mugore ni umwe mu bagore bakundaga Yesu ku buryo butangaje na Yesu yigeze abivuga ngo umuntu wababariwe ibyaha byinshi akunda cyane ariko uwababariwe gake akunda gake yakundaga Yesu mu buryo butangaje ngo abyukira ku mva ya Yesu ngo ahageze asanga imvira arangaye bibiri avuga ngo arunguruka yumva asanga Yesu ntawurimo asohoka yiruka asanga Petero na Yohana
arababwira ngo ngeze ku nzu ya Yesu nsanze ndawurimo arangira avuga ati bamwibye ngo Petero na Yohana birukira icyarimwe biruka bajya ku nzu ya Yesu ngo ariko kubera ko Yohana yirukaga kurusha Petero ngo Yohana siga Petero ngo ageze ku gituro biravuga ngo arungurukamo ngo ariko ntiyinjira dufite abantu barungurutse ariko kwinjira byaranze kandi iteka iyo umuntu atinjiye atwara amakuru atuzuye Yesu ashimwe cyane Imana yabwiye Mose iramubwira ngo hari ahantu bugufi bwanjye iramubwira ngo nawe uzahahagarare ngo ni kurutare ngo nimba gusanga ngo nzakwinjiza mu busate bw'icyo gitare hari ukwinjira mu busate no kuba kurutare Yesu ahabwa icyubahiro noneho umuntu uri mu nzu n'uri ku nzu baratandukanye burya umuntu winjiye amenya amakuru yose ariko utinjiye ntabwo amenya amakuru yose dufite n'abantu bahengereje muri Yesu ariko ntibinjiramo abo bantu bafite amakuru atari yo no kubabesha biroroha kuko nta makuru bafite ngo ahagararaho inyuma y'imva ya Yesu ntiyinjira muri urwo rutare ngo ajye kureba hanyuma rero Petero nimaraganye n'agatambwe gato ariko kadasubira inyuma arangije ngo nawe arahagere hari umugabo w'umuhanga ntabwo najya kuvuga iringara babyize ndahari ariko ndabivuga mu kinyarwanda babizi muringara bazabisemura yaravuze ngo kugenda mbere ntabwo ariko kugerayo kugenda mbere ntabwo ariko kugerayo Yesu ashimwe cyane Petero waje n'agatambwe gato niko kadafite guhagarara no gusubira inyuma ngo nawe arahagere ngo Petero ahageze aca kuri Yohana wahageze mbere ngo arangije arinjira ngo yinjiye atindamo ngo abona igitambaro Yesu yari azingazingiwemo kabiri ngo abona n'ikindi gitambaro kizinze ngo kiri iruhande ngo atinzemo ngo bituma na wa mwigishwa ngo nawe yinjira dore impamvu abantu baheze banze ni uko abantu twahageze ntitwinjire ariko iyo winjiye ugatindamo abanze kwinjira baravuga tugatinzemo bikemera burya natwe twinjiye hariyo twasangamo ngo yinjiye ngo nawe abona cya gitambaro Yesu yarazingazingiyemo atarinjira iki gitambaro yakibonye ariko ikizinze ntacyo yari yabonye akibonye arukage iki gitambaro kizinze kivuze iki mu muhango w'abayuda n'abanyarwanda bateye imbere hari ahantu nyasimbukira ngabona bibayo iyo umuntu arya bamuha igitambaro cyo kwihanaguza amaze kurya iki gitambaro kiba kizinze hanyuma iyo amaze kurya arakizingura akihanagura akagisubiza ku meza ukabona ko cyakoreshejwe iki gitambaro akaragiterura ntabwo bemerewe gukuraho isahani Yesu ashimwe hanyuma mu bayuda iyo barya nabo iki gitambaro baba bagifite ku meza iyo arangije kurya niyo byaba bikihari ariko ashoje afata cya gitambaro akihanagura akagisubiza hasi kiba kitakizinze ushinzwe kwandura isahani akayandurura bivuze ngo arashoje ariko iyo atarasoza niyo yasohoka cya gitambaro kikizinze ntawemerewe gukuraho isahani biba bivuze ngo ndacyahari iki gitambaro ni ubutumwa Yesu yarahaye abigishwa be Yesu ahabwa icyubahiro kugira ngo nibahagera bakamubura barebe igitambaro bamenye ngo nubwo atari kugaragara aho ngaho ariko ari aho hafi
hari igihe ubaho usaba utamubona ukabona ari kure yawe ariko humura ari aho hafi nubwo amaso yawe atamubonaho ariko ari aho hafi ntibiravuga ngo nuko Petero na Yohana ngo barasohoka biravuga ngo basohotse bajya kubwira abantu ngo Yesu bamwibye umva ubutumwa buri gutangwa na Petero buri kuvuga ko Yesu bamwibye bivuga ngo ubutumwa arimo gutanga bumeze nk'ubwo abafarisayo bashaka bumeze nk'ubwo Pilato ashaka kandi sinzi y'abana b'Imana ukuzuka kwa Yesu noneho Yesu yashyizemo imbaraga arimo guhamya ko Yesu bamwibye Bibiliya ivuga ngo Petero na Yohani bagiye ngo Mariya arahatinda ntiyahava reka mbabwire ikintu gikomeye umuntu nakurusha gutindana n'Imana uzamwubahe uko umuntu atindana n'Imana niko ayimenya uko umuntu atindana n'Imana niko ayisobanukirwa uko umuntu adatindana n'Imana nikimwihishurira ngo ndakuvuga ijambo rikomeye ngo agaciro ni amavuta Yesu ashimwe agaciro ni iki imodoka itagira amavuta irutwa na velomoteri ifite amavuta hanyuma urugendo imodoka ikora rungana n'amavuta yitwaje iyi modoka ifite amavuta ahagije igera kure amavuta azakugeza ahangana nayo wavomye hanyuma amavuta menshi ava hehe ava mu gihe imodoka itinda kuri sitasiyo ivoma igihe uzatindana n'Imana kizangana n'amavuta uzavana aho hantu Mariya arahatinda ngo Mariya atinze ngo agiye kubona abona aho Yesu yari aryamye ngo abona umugabo umwe yicaye mu mirambizo undi yicaye ku musego ngo abagabo baramubaza ngo mugore urashaka iki arababwira ngo ndimo ndashaka umwami Yesu Yesu ashimwe cyane ngo akiganira nabo ngo agiye kumva ngo abona umugabo uri hakurya mu gashyamba ngo yibwira ko ari umurinzi w'agashyamba ngo arangije aramubaza ngo mugore urarizwa n'iki urashaka iki Mariya arahindukira aramubwira ngo bakuye umwami wanjye mu gituro sinzi ahantu bamujyanye ngo ariko mbwira niba ari wowe umujyanye umbwira ahantu mushize ngende muvane mugarura hangaha iri jambo ndivugishije umunwa wakibwira ngo iri jambo riroroshye Yesu ashimwe munyemerere mbabaze ikibazo umuntu uri hano ufite imyaka 33 w'umugabo cyangwa se w'umusore ahaguruke umwe ufite imyaka 33 Yesu ashimwe cyane reba uriya muntu afite imyaka 33 Yesu yapfuye afite imyaka 33 se murari hanyuma kandi mwibuke ko yari amaze iminsi 3 apfuye ibi muri kubyibuka hanyuma rero ubundi umuntu urembera ku isi kurusha abandi ni umurambo impamvu tworoha ni umwuka umwuka utuvuyemo turaremera umuntu uri ubona ari kwirata ngo asigaye aremereye uzamenye ko ari umupfu uko niko utangira kumva uri kuremera uko wumva ugenda uremera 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 uri gupfa ngo haremere umurambo icara hano reba umuntu umaze iminsi 3 apfuye ni igisobanuro ko umubiri we watangiye kwangirika none umugore aravuze ngo yewe hitaye uko umubiri we umeze hitaye ko umubiri wangiritse mbwira aho wamushize njyewe ngende mufate muzane
musubiza hangaha yisinzirire mu mahoro. Iri jambo umugore yivuze Yesu kwihangana biramunanira, abona umuntu umukunda kurusha abandi bose, kwifata biramunanira, ahita avuga ngo Mariya. Akivuga ngo Mariya, Mariya arayamwumvisha. Yesu yaravuze ngo intama zanjye ziranzi kandi nanjye ndazizi, ngo zumvirwe ibyanjye, ngo zitaze ahandi, ngo ntizakumva amajwi y'abandi, ngo kuko ntizibazi. Umuntu uziranye na Yesu, iyo Yesu amanutse mu iteraniro arabimenya, arabimenya. Ntabwo ari ngombwa ngo batere Yesu umurambararo, ntabwo ari ngombwa ngo abantu batitire. Iyo Yesu yaje, umuntu waranye nawe arabimenya ko Yesu yahageze. Ngo Mariya itavuga ngo rabu, ngo bisobanura ngo databuja. Haleluya. N'urukundo rwinshi n'ibyishimo byinshi, Mariya arirukanka ajya guhobera Yesu. Yesu aramwitaza ati reka igihe cyo guhirana gukihoreye, kuko ngiye kujya kwa data ari wose, ku mana yanjye ari yo mana yanjye, ahubwo tabara, jya gutabara ubutumwa babwishe. Abona rinizeye barimo baravuga ibyo nta batumwa, barimo baravuga ko banyibye, genda babwire ko mbonye, babwire ko nabyutse. Mariya arirutse. Iyi ntambara yo kujya gusobanura ibintu ntimugire ngo iroroshye. Uzi gusanga rivera pasiteri arimo abwira abantu ko ahageze agasanga Yesu bamwibye, indaya ikijijwe ejo bundi ikaza ivuga ngo yazutse. Agiye kuri ntambara, Petero yarangije kwimika akariwe muyobozi wa bose. Yohana niwe Yesu yakundaga kurusha abandi, hanyuma indaya ikuwe mu buraya ejo bundi. Irimo iravuga ati muceceke mwa bantu b'Imana mwe mwibeshya, Yesu yazutse. Nabo bati turahageze bamwibye. Petero ati aha, kuvuga ko yazutse mwahuriye he, mwavuganiye he, wamubonye? Umva ikibazo, ha handi mwari muri ntimumubone, niho njye mubonye. Uzi kubonera Imana ahantu urebera pasiteri yayiburi, uzi kubonera Imana ahantu urebera pasiteri yayiburi, ayiwe ukayihabona rukirijwe nka muntu. Ni ikibazo cyari ikibazo gikomeye. Ndayibonye mvuganye nawe mbarabata, ndayibonye nawe. Ni igihe kimenyetso kikwemeza ko muvuganye kiri hehe? Mariya asanga nta kimenyetso bamuhaye, afite ubuhamya nyabwo ariko nta gihamya afite. Iyo ufite ubuhamya bidafite ibihamya uravuga ntibabyemere. Imana ikumbera ubuhamya ariko ufite ibihamya. Ufite ubuhamya nta bihamya ayisobanura, ariko ufite ibihamya ntabwo yisobanura. Nkunda Yesu, nkunda Yesu, nari mvuze ngo nkunda Yesu, nari mvuze ngo nkunda Yesu. Umva ikintu nkundira Yesu, aho waburiye iyo uhatinze urahabonera. Uzi ko inyanja Petero yarayemo akayiguriramo amafi, Yesu aje kumuha amafi ntiyamujyanye mu yindi nyanja, yaramubwiye ngo ya nyanja wari urimo niyo urasubiramo. Niyo mpamvu Imana nijya kigutabara, ntabwo ari ngombwa ngo igukure aho wari uhagaze,
ahubwo ifite ubushobozi bwo kuzana ibyo wari ukeneye ikabizana ahantu uhagaze. Murakoze. Hanyuma ndashima Imana ko iyo Yesu agutumye aragukurikirana akamenya ko ubutumwa usohoje neza. Muranyumvishe? Yesu abarebye abona Mariya yatumye yavuze banze kumwumva, arangije aravuga ati mukobwa wanjye ihambire hamwe ngiye kugutera ingumba. Ubwo bavuze ntibabyumve ngiye kukuvuganira. Yesu ngo ahita yerekeza Imawusi mu nzira ijya Imawusi. Aha Imawusi hari abasore bahavukaga bavuye iwabo bagiye Yerusalemu bagiye kureba Yesu, bavuga ati uyu mugabo niwe uzaturengera, niwe uzahindura amateka y'igihugu akaduhesha agaciro. Bagize ibyabo Yesu arapfa, barangije baravuga ati ubwo atuye twisubirire iwacu. Yesu ngo asanga barimo bagenda babiganiraho ngo atangira kugendana nabo, arababaza ngo ibintu burimo muganira ni ibiki, niki cyabaye? Aramubwira ati ni weho mushyitsi muri Yerusalemu utazi ibyabaye? Maze ndetse habaye ari umuhanuzi niwe twese twari dutegereje n'ibyiringiro, twari tuzi ko ariwe uzadukiza abagome bamwishe abafarisayo b'abagome bamwishe. Arangije arabaza ngo niko mwabapfuye? Ntabwo mwari bizi ko umwana w'umuntu akwiriye kubanza kubabazwa kugira ngo abone uko yinjira mu bwiza bwe? Namenye ko ikimenyetso kikujyana mu bwiza ni imibabaro. Iyo mibabaro yawe ngo bagenda baganira ngo bagera mu kirorero kiwa babwira Yesu atumva wa mugabo ntitukuzi nawe ntutuzi ariko twagukunze wigenda utanyuze iwacu ngwino unyura iwacu byibuze ubanze ufungure. Yesu arabemerera ngo bari bataramumenya. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Baragenda baricaye ngo barangije bazana ibyo kurya ngo Yesu afata umutsima urahari ngo arangije arawumanyura. Haleluya. Arangije arashima, arangije arawubaha ngo akimanyura umutsi ngo agurira hagati muri bo bahita bamuhura. Umwe afite ikimanyu undi afite ikimanyu bararebana bati niwe. Ubonere ku muntu kwicaye iruhande umubwira ati niwe. Undi ati niwe. Ubundi ndi wibuka ukuntu imitima yacu yari ikeye ubwo twari tuvugana nawe, avuga ati niwe. Baravuga ati yazutse. Abahungu baravuga ati rero ubwo yazutse hehe ni Imawusi gahunda dusubire mu murwa, dusubire Yerusalemu tujye kwirira abantu tubibwira ko tubabwiye ko tubonye Yesu. Abahungu barakase umwe afite ikimanyu undi afite ikimanyu. Bageze ahantu abigishwa bari ngo cumi n'umwe ngo bumva bavuga ngo Yesu yazutse, abahungu nabo bati yewe ni muhumure natwe turamubonye. Mwibuke abahungu bari kuvuga ngo babonye Yesu, aho iruhande hari umugore bababwiye ko yabonye Yesu ntibabyemera. Imana igushakira umuntu wo kuvuganira. Imana igushakira umuntu wo kuvuganira kuko ibyo wavuze ntibabyemere, ariko Imana igushakira ufite ibihamya. Abahungu bati Yesu yazutse, abandi nabo bati muceceke.
mwebwe mwari mwanaguye mwavuye Yerusalemu mugakiza musubirima ubusi mu bupagani hanyuma ni gutandarirwa kubonekera twebwe twagumye mu muru akajya kubonekera mwebwe binigwirizwa mwari mwaguye abandi turamubonye baravuga ati muceceke nta gaciro mufite mwibeshye abahungu baravuga ati oce reka tubereke umwakura y'ikimanyi agiha Petero undakura y'ikimanyi agiha Yohana Petero areba ikimanyi Yohana areba ikimanyi aravuga ati mva amabwire nta wundi umanyura gutyo ngababaza neza hari umuntu Yesu yigeze amanyurira ariga yigeze kumanyurira aramanyura abantu barabimenya ko yamanyuye kandi ikibazo cyane mugira ngo abantu bose bahanura babanje gutitira nta malariya n'ubaye ngo nye gutitira habe n'imvura yanyagishe uwo muntu wicaye iruhande akaba akubwiye ko hari umunsi Yesu yigeze amumanyurira mumbere ikiganza mumbwire ngo Yesu agiye kongera kukumanyurira ikimanyu yari imana igihe cyashize yakiriwe kimara Yesu agiye kuba ikindi kimanyu agiye kuba ubundi buhamya agiye kuba ayandi makuru agiye kuba ibindi bimenyetso avuga dusenga imana I'm going to go to the hospital.
Ijwi ry'umukanguzi.